Isi dutuye n'ubuzima tubamo n'urugendo rurerure. Ruba rurerure kuko uyirambyeho cyangwa rukaba ruto kuko uyivuyeho vuba. Ngenda Ifurayisha nakuze indi imfubyi. None urugo mfite ndurimo ntarurimo. Mwana wanjye ntuzigera uba imfubyi. Uko byagenda kose ufite mama ugukunda. Nubwo mbabyara nkabamburwa, ariko wowe ntuzigera uva mu biganza byanjye. Ndi mu kugira ngo atushe umutima wanjye cyumva niba amatwi ntabimubwira ariko ndahari ndahari ibuka ko ariyo mpamvu naje hano. Sinde byanshanze ibiki kudatobora ngo mbwira nasuye amafaranga menshi abona yahaye bose naginze inama bagira muri batatu bose nta kintu bakoze nta gitondo nta n'ikigaragara bashobora gukora ngiye banyereka. icyo usabwa ni ugutuza, sibyo? Tuza, umutima ushyire hamwe, nibwo uri butekereze ikigabo, nibwo uri butekereze ibintu bifite ihame. Ariko nukomeza kwistirisa gutyo byose ubyica. Amor de por usigara mu reka Reka kumubwira sibyo ndabona kugira ngo ubuze umutima nimbona byawe ndashaka ngiye iby'akarere gato igiti gitoya banze bica bugufi bigende bibanze bigabanuke kandi gusa umuhanda mu rugo urumva amafaranga arari ndakusigira nzagubure mu kuri konti yanjye. Kuse aho bigeze urabona nkenenga amafaranga ngiki tuzi numva ni kugira ngo byibure ibyo mu gatwa ntabwo ngiye burundu naho ugaragaye nkaho ubuzi yakunda no n'ibyawe. Oya deja sister yaragiye nawe ugiye wese urabikwishinjije icyaha. Sine aho nacyo nakubwira ariko rero rwose icyanyine kirafata ubu mugiye kubiyereka ko ntabwo kubiyereka yuko bifata sine biragufata ariko ukeneye gutuza tugashaka imiti kenda tuje aho mugiye bafite igisubizo by'ufite n'amari ngiye irahari you just relax sibyo relax wumva utuje irahari nicyo cyanzanye aha ngaha basi kandi kosa ukuntu nagiye mbwira gutya ndahari ntabwo dufatanyije ibintu
si cyane mukuru wawe asuka nzahabiteka Tambuka. Ntabwo hakinze. Sister. Bro, ni wowe? Ni wowe? Cyangwa? Ni wowe? Yes, sister. Zuraje. Sister. Imana ishimwe, Imana habwa icyubahiro. Gusa nta mazi yo kunywa. Ndashaka amazi. Sister wirira. Ukuri mwana ikoze komeye. Sister kumbona nzarwaye. Izi minsi ndwaye ariko nta kibazo mfite. Ukuri mwana ishimwe kuba waje. Umwe duke mwe rimwe. Ubwo se ubona amazi koko warukeneye icyo warukeneye nk'amata. Cyangwa se basakaje. Sister mwashaka amazi. Ibindi wenda naza kunywa nyuma ariko. Mana we urakoze Mana. Sister sinabona aho mpera. Nse wakwemo n'udukweto byose ukaburuhuka. Wakwemo n'udukweto ukaruhuka. Mana we. Nta n'agapira karimo. Nabona aho mpera umubwira. Ni inkuru ndende. Ndende sister. Ishaka ibinkuru ndende ibigufi ariko wataje. Ibyo naribiye. Narigeze kuza Mana. Use ndabyina gute? Sitarani ikindi gihugu.
buriya abantu badasura abantu bari muri gereza, abantu badasura abarwayi bari kwa muganga. Sha turebe ubuse ntabwo warwaye ariko nawe warananutse reba dore n'ibintu dore kiriya kintu cyawe kirabyimbye doka ndagira hano hasi gishyire hasi ku isi ngo basi sister nta kibazo biteze wowe se umeze ute none se mbwira ko kuri kwiryari none ubu ahubwo bari kundekura ejo ariko turekura ejo ngo dosiye yanjye ngo yari itaruzura neza sinzi ngo bari babaje kuyibura n'iki baturekuye mu gitondo. Ese kuki utantumye wabyibuza ngo nze nanakwakirire hariya koko ibazuje n'amaguru kugera ahangaha wari ufite se amafaranga byibuza sister nanze kukurushya kubera ko nawe nzi ko wasigaranye ibibazo. Nta bibazo nasigaranye nawe wari ufite ibibazo gusa ubutumwa wantumagaho narabubonaga kuko njye ntabwo watageze mwana wa mama ntabwo utageze rwose reba ukuntu wananutse n'ukuri ubu iki kintu nicyo wambaye cyonyine gusa sister oya Imana ishimwe kuba waje ni ukuri ko Imana ndashima Imana kuba waje sister naje ariko ntukizere abantu ni babi nta wundi muntu uzi ko watashye se oya nta wundi muntu n'umugore we ntabwo aramenya ko watashye niwe muntu wa mbere ngeze sister ubuzima bwawe ntuzigere wigezera umuntu hari abantu se bigeze bakugirira nabi ni aferi ndende ni inkuru ndende ariko uko bimeze kose uvuye muri gereza uvuyemo Imana ishimwe nta n'ibindi ariko sister ndetse mubwire abashyize muri gereza n'ababikoze naho byatangiriye byose ndabizi hari ababikoze ugomba rero uko bimeze kose ugomba kwiyoborera iminsi yose nataye n'igihe cyose nataye n'ibyanjye ugomba kubigaruza kuzuza umushinga impuzu ufite n'umutima mubi ibyo byose bisiga iyo ngiyo wowe ushimira Imana ko watashye ibindi urabishakaho icyo ubundi shima Imana ko wageze mu rugo uzi ukuntu umutima wanjye wahora uhagaze bizuwe umugore wawe rero uzi ukuntu navunitse mu busore bwanjye urabizi uzi ukuntu nashakishije uzi ukuntu abanye n'abantu uzi ukuntu nakoranye n'abantu ariko sister ntugire mubwire mushiki wanjye twose rimwe wambaye wabigizemo uruhare hari ukeka se hari uri gukeka sister tuza ariko ntacyo ubwo baje Mana Kanjenje kariregura kiri pagasi yarongoye umwami wa Mukanjenje inuha singopa Kanjenje kariregura kiri pagasi yarongoye umwami wa Mukanjenje inuha singopa kusimbutse bwa tangi Kanjenje karirengura kiri pagasi yarongoye umwami wa Mukanjenje inuha singopa Kanjenje karirengura kiri pagasi yarongoye koga yanjye bimeze bite naramukina kara naramukina bikize Kanjenje sha byari bimeze bite neza cyane mwari mwayivugitse mwamwebyerega ke mwese se sheri neza neza kubona
uri ku myako musaza wawe yaba yakurangaje si ubwo muba muri mu duki we yegora ese kuki ugiye mutampamagara ngo munshyiremo nese mukuru gukina kanjenje birahujijwe wese kuri mukuru wese kuri mukuru umugani wa Keza we kuri mukuru ukaba ubikina cama mwanyibese ubwo rero muzi ngo simba narakaye nawe imico mpamagara ngo ngwino dukine mugahita muza mugakina munyibese turebonera ahantu heza vuga nyine ubwo nyine ni ukuguhamagara tukazaba dukina ubwo rero muba muzi ngo ndishimye muba mwamwebye mfite amakuru meza papa agiye kuza uravugisha ukuri mama uravugisha ukuri ntabwo mwishimye ndishimye karara Keza ko tubitegereje kandi ubwo se mutabyizeye nyine yarantelefonnye arambwira ngo mu minsi iri imbere wagiye ku yes ni sawa ma umeze ute sha nari mugiye mu bana ntubizi se byara ntibiba byoroshye shushuna bersere masheri nubisiko ngukunda none se kuki wumva ko naguheba ahubwo nyine ni bya bintu byo kwihugiraho by'iki gihe no guhugira mu bana sha akuzi kuba papa ukaba na mama ego ndakumva ntabwo nababara what ego Yesu ushimwe Mana ushimwe yushena Mana ushimwe oh Yesu thank you Jesus oh hallelujah Yesu we urakoze Mana urakoze Mana urakoze Yesu we Yesu we urakoze wa Mana we urakoze wa Mana wewe Mana urakoze wabaye utatubwira Imana yaravuze ngo imigambi y'abantu siyo y'Imana Imana yaravuze ngo imigambi y'abantu siyo y'Imana Yesu Mana ushimwe ndanezerewe bimwe mudashobora kumva ariko ikinshimishije ntukimbaze kano kanya urabyumva kubera iki se mama ntabwo kano kanya ntakikubwira ko ndanezerewe cyangwa ni inkuru ya papa ntabwo ukuntu wigize naryoha kandi wacyana we byose n'indi ubikubwiye gusa icyo wamenya cyo
sheri ndabakunda kandi cyane ikirenze kuri ibyo Imana yanga agasuzugurira dusubije